bakubuza ngo abatutsi bakunda abanyamerika bakunda abatutsi nukutamenya Amerika yanze abatutsi kubera ko enyenzi za mbere zagiye muri Kongo gutwininga na Che Guevara. Nibuka ko Che Guevara ageze muri Kongo mashamba yo muri Kongo abantu ba mbere yakuranye contacts nabo muri iriya revolution yise revolution harimo inyenzi. Niko enyenzi n'abatutsi baze kwitwa abakomuniste. Enyenzi zagiye kugana abatutsi bagiye kugana bamwe barwanyaga kubera ko bari bamaze gutakara kugira nina ntabwo bari bafite bakavuga ati bumvise ko Che Guevara ageze muri Kongo bakavuga ati uyu mugabo azadufasha natwe kwirwanaho. Nuko bagiye kugana Che Guevara. Abanyamerika bahise babimenya bati hari abantu bitwa abatutsi ati yes hari n'abakomuniste. Nawo havuye iriye mvugo yo kwita abatutsi abakomuniste. Kiriya gihe kwitwa umukomuniste ni kimwe no kwitwa umuteroriste muri icyo gihe tuvuga. Umunsi tariki ya 3 y'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2020 turi muri studio za radio Ubwiyunge. Muri aka kanya muri kumwe nanjye Chantal Mutega na Felicien Hategekimana. Abanyarwandakazi Abanyarwanda bagize amahirwe yo kubonera umutumirwa Abanyarwanda bose bakunda. Ndavuga Abanyarwanda ariko bakunda ukuri. Uwo mutumirwa rero nta wundi mwese muramuzi ni Professeur Charles Kambanda. Professeur Charles Kambanda mbahaye ikaze kuri radio Ubwiyunge mwasuhuza abatumva bose. Murakoze cyane kuba mwantumiye, ndabashimiye cyane. Nshimiye abakunzi ba radio yanyu, radio yacu. Ndabasuhuza bose abari kutumva n'abazatumva nyuma. N'abari muri studio nibwira ko turi bugire ikiganiro cyiza. Murakoze. Turagushimiye Professeur Charles Kambanda, ni by'agaciro kandi kuba wagize uyu mwanya wo kugira ngo tuganire kuri uyu munsi turabigushimiye. Abateze amatwi radio Ubwiyunge, turi kumwe koko na Professeur Charles Kambanda. Ikibazo cya mbere dushaka kukubaza Professeur Kambanda, urabona ko hari ikintu cyabaye agaterera nzamba ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, cyane cyane ikintu cyerekeranye n'ubuhunzi ku Banyarwanda. Noneho hakaba harajeho ikintu cy'akarusho cyangwa navuga ko ari nk'iterabwoba. Impunzi zahunze igihugu kuva muri cyane muri 94, impunzi z'umubare munini w'Abanyarwanda kugeza no kuri uyu munsi impunzi ziracyahunga. Leta y'u Rwanda aho kugira ngo itange ihumure kugira ngo Abanyarwanda batahuke bibone mu gihugu cyabo, ahubwo yashyizeho ikindi kintu gikomeye cyane cyo gusanga Abanyarwanda ahantu bahungiye bakajya kubashimuta, bagasanga Abanyarwanda ahantu bahungiye bakajya kubicirayo, ndetse ku buryo bashyizeho ikintu cy'iterabwoba kirenze imbibi z'u Rwanda kikajya no mu bindi bihugu mu rwego mpuzamahanga. Nko mu rwego rw'amategeko, Professeur Charles Kambanda, itegeko riteganya iki ku mpunzi? Impunzi itagira kirengera haba igihugu yavuyemo n'igihugu yahungiyemo, ikaba idafite amizere yo kubaho bitewe na leta y'igitugu cyangwa leta y'iterabwoba. Amategeko avuga ko impunzi yagombye gukora iki, cyangwa mu rwego mpuzamahanga icyo bakora kugira ngo impunzi nawo yumve ko igomba kubaho nk'ikiremwa muntu, biteganya iki Professeur Charles Kambanda? Murakoze cyane. Ubundi riri itegeko riproteja impunzi, itegeko mpuzamahanga riproteja impunzi ryagiyeho kubera situation kiriya gihe hari y'abantu bagiye banyagira mu bihugu bitandukanye bahunga ziriya ntambara zo muri Europe. Noneho cyane ziriya ntambara zo muri Europe, noneho abantu bakibaza ati se iyo umuntu ahunze ko abahunze leta ubundi yakagombye kumurengera, ariko noneho akaba yihunze biragenda gute? Nayo mpamvu iri tegeko barihaye umwihariko, barihaye ishami ya ONU rishinzwe impunzi UNHCR, akaba ariyo custodian waryo. Bavuga bati iyo umuntu ahunze agombye kugira umuryango mpuzamahanga umwitaho n'igihugu
kindi gishasha kimwetaho. Nayo mpamvu y'abantu bahunze bakajya mu gihugu runaka ntawe baba mu maboko y'icyo gihugu bahungiyemo gusa, aho baba bari mu maboko ya ONU. Eyo ONU ikaba represented na UNHCR. Ziriya emizo yose bidashoboka gukorwa ku mpunzi nka kubasubiza iwabo, kubatoteza, kubambura uburenganzira kubera ko baba bahunze, kwambura uburenganzira igihugu baba bagiyemo kigomba kubaproteja gifatanyije na ONU kikaba uburenganzira bwose bugenwa n'iriya convention ya proteja impunzi. Yewe bakanatuzwa, bagashakirwa aho batuzwa mu gihe badashoboye gusubirayo, none bagatangira ubundi buzima mu gihugu, bakatuzwa bakabura n'ubwenegihugu w'igihugu baba bahungiyemo. Iyo icyo gihugu kidashoboye kuba proteja cya kabiri bahungiyemo, iki gihugu kigafatanya na UNHCR n'ikindi gihugu cya gatatu cyafasha iyo mpunzi kugira ngo ejye ahantu ezabonera amahoro. No kuvuga ngo iyo impunzi agiye mu gihugu runaka, tuvuge abantu bahungiye muri Congo, ubundi Congo emaze kubona ko edatanga garanti ku mpunzi, ku buzima bwiza bw'impunzi, no kubafasha gutangira ubuzima bushasha nk'abene gihugu bo muri Congo yagombaga gushaka igihugu cya gatatu gifite umutekano cyangwa umudendezo, noneho bakumvikana hagati y'igihugu cya UNHCR na Congo cyangwa n'ikindi gihugu umuntu abahungiyemo. Amategeko yo ngira ngo yo turi kuvuga ikibazo cyo Rwanda cy'impunzi Rwanda, ntawo tugomba no kuvuga amategeko. Mushobora kwibaza ati dute ko turi kuvuga amategeko y'ibintu mpuzamahanga, ni kuki tutavuga amategeko? Buriya muri politiki ya Kagame cyangwa mu bugizi wa nabi wa Kagame hari ibintu yabanje gukora. Cyambere ubugizi wa nabi wa Kagame ntabwo uri par accident, ni ibintu byabaye planned, bigapangwa neza mu bugome buteye ubwoba, uretse ko na bamwe bamufashije kubipanga byarangiye bagiye mu buhunzi nabo bamwe akanabashaka kubica. So muri iyo gahunda y'ubugome Kagame yakoresheje ibintu bibiri bikomeye cyane, bitatu bikomeye cyane. Cyambere, Kagame yakoresheje kiriya cyitwazo cya ikintu cye kiriya yaremye cyitwa Tutsi genocide, bityo ku mpunzi zose z'abahutu agahita abashakira ikintu ashobora gukoresha cyumvikana, gisa nkaho cyumvikana mu matwi y'abantu badatekereza cyane, bakabyemera gusa, noneho we agataho akabona ibyo yeshakiye. Cya kabiri yakoze Kagame yagiye mu bucuruzi bw'intwaro. Burya Kagame mu bucuruzi bw'intwaro zitemewe, Kagame n'umwe mu bantu ba mbere bakora ubucuruzi muri kariya karere na kure yako. Muri Congo yabitangiye ari kumwe n'uriya abantu bemera Victor, uriya bafashe warafunzwe hano wo mu Rusiya wacuruzaga imbunda. Bariya ni abantu ba mbere bacuruzaga imbunda muri Congo. Akajya muri Sudani arahari, aracuruza imbunda. Muri Central Africa arahari, aracuruza, ari mu bucuruzi butemewe bw'imbunda cyane cyane ntoya. Ahantu hose kandi ibihugu turi kuvuga bifitanye isano n'impunzi zahunze u Rwanda, kubera bamwe abenshi nibo bari cyangwa bamwe nibo bari. Cya gatatu yakoze Kagame no guha abazungu b'ebisambo
kubafungurira igihugu cy'u Rwanda ati ngicyo mukore ibyo mushaka nanjye munyemerere nkore ibyo nshaka. Muri gufungura imiryango yakoresheje ibintu byinshi, yakoresheje ruswa y'igitsina, yagiye ashaka abanyarwandakazi akabacomeka abantu bamwe bakora muri ziriya imiryango mpuzamahanga ikomeye, bakagenda noneho akabacomeka n'aba bagabo, noneho bamwe baranarongowe n'abo bantu, cyangwa abandi bakora ibiraka gusa bagakubita imyaka amezi cyangwa iminsi gutyo. Abandi abanyamahanga ruri kuvuga bo yabahaye amafaranga cyangwa abaha amafaranga, abandi abezeza kubera iyo network nawe yakoze y'ibi bisambo bya Tony Blair n'ibindi byose, akabezeza ko azabafasha kugumana akazi kabo cyangwa kubona akazi muri iyo miryango mpuzamahanga. Abandi akabaha amasoko. None uwo muri iki kibazo cya ONU amini cy'impunzi, reka tuvuge kuri UNHCR. Buriya UNHCR niwo muryango wa mbere Kagame ya penetrate yingiranye kuva hejuru, kandi abifashijemo na Tony Blair n'abari abasorosi aba Bill Gates. Muti gute? UNHCR enyuramo amafaranga menshi ya ONU yo gutunga impunzi no kubavuza no gukora ibiki. Aho nibo ba Gates bingiriramo, nabo abashef baba ONU ba UNHCR bingiriramo. Noneho we Kagame akaba amasoko ati ngewe ko muri ibihugu byose bifite akavuyo, mafishe za business zanjye zose, mfite network zanjye, ikare nshobora kubaha nta muntu mu gihugu zamba zanga abasirikare banjye mbajyanye hehe, abasirikare n'abanje ntabari abasirikare b'igihugu, nta muntu ushobora kumbaza mu gihugu cyose, mwe mwire gusa wo mushaka ngewe ndabahageze. Murebe biryo biriya bafunguye, ngira ngo muzi ko UNHCR ufaranje na Kagame bafunguye no uruganda rukora ngo senze ibiryo bifasha abana b'impunzi ibintu bimeze gutyo hariya muri quartier ngira ngo ya industry icyo bita industry area muri Kigali yafunguye byose ko yababeshe ko bikorwa mu Rwanda, ngo babigura mu Rwanda noneho bakabyongeraho value, ariko yabiguraga Uganda akajyanayo ibigori, akagura ibigori, ibishimbo za soya zose akazana mu Rwanda, noneho akazigura indinga, noneho bagakubitaho ku bipapuro bakakubitaho ko byakorewe mu Rwanda, ariko mu by'ukuri ari ibiryo bya UNHCR abari abantu bakora, noneho bakabigurisha muri UNHCR ikagenda ibigurisha mu mpunzi zo mu Congo, mu Rwanda, muri Uganda, Tanzania. Kungira ngo mwageze no kumva ko Uganda aho Uganda igiranye ikibazo na Kagame, babujije UNHCR kugurisha ibiryo, kujyana ibiryo bikorewe mu Rwanda, bakabibabuza ati ntabwo mushobora kubizana mu mpunzi ziri muri Uganda. So UNHCR na Kagame n'abantu ni kimwe, ni bamwe, yarabafashe. Noneho akaza ku bakozi bajya muri UNHCR bajya mu Rwanda cyangwa muri kariya karere, akabacomeka indaya z'abanyarwandakazi. Abanyarwandakazi babuza akazi, bariga bakabura akazi, ekonomi yarayishe. Noneho na za demwayi bakagenda bafata bari abakobwa kigendo uryamane n'uriya yaje mu gukora mu Rwanda, kino ikiraka nutabikora barakwica. Nuko Kagame yifatiye UNHCR. Noneho turi kureba akarengane k'impunzi z'Abanyarwanda mu karere kariya, cyane muri kariya karere. Noneho movement kwisi iriya yitwa abitwa ba liberals, bitwa ko bafasha isi yose. Murabona ko abenshi n'aba democrat, bari abademokrate yari yamaze kubingirana. Murabizi ko Kagame ari mu bantu ba mbere bateye impunga iriya fondation ya Clinton. Nageze no kubona akadosiye bishoboke ko avuyeho bazamurega money laundering, kubera ko yazanaga, nabonye dosiye hano
ko Kagame yazanaga ibifaranga byinshi cyane bitandukanye n'amategeko areba okujyana amafaranga kuva mu gihugu kimwe ujya mu kindi. Yazanaga za cash nyinshi cyane mu ndege ye. Numvise ko nabonye ko hari n'uriyo mukobwa wageze kuba atnigeno mu gihe cya Obama yagiye kwakira ibifaranga byinshi muri briefcase na abijyana kwa Clinton. Bari aba Clinton babandi bafite za organization zikorana bya hafi na UNHCR n'ibindi organization bikomeye ku isi, yarabigaruriye akagenda bakubita amafaranga kubera ko iwe afite amadeni, nta muntu umubaza mu Rwanda n'urwe na karima ke, arafata amadeni, aya madeni uko yafashe akagenda akayakubita abazungu bose bakabaho neza. Noneho ibyo bikatuma akora icyo yishakiye ku mpunzi z'Abanyarwanda. Nayo mpamvu ubona sasa hivi ibintu byose Kagame agenda akora ku mpunzi bisa nkaho bamwemereye ati wowe nta kibazo, ni wa mwana nyine omuheya bakamuha undi. Ku buryo yageze nawe yica n'impunzi ziri mu Rwanda akazirasamo. Ibintu kirazira amategeko mpuzamahanga no muri politiki mpuzamahanga yo kurengera impunzi. Kirazira ko igihugu impunzi zagiyemo kibarasaho, kandi mwebwe ko yabarasheho UNHCR anacyo yavuze barashekese. Tegereza UNHCR kutavugira n'impunzi zibari abakongomani bari mu Rwanda, tegere kivuga Kagame akabarasa akabafunga, nta muntu wamubajije. Aho naho analize yacu egombye kuganisha, kubera ko zibaye impunzi. Reba uwo musasarivi today murabona impunzi z'Abarundi zageze naho zandika size naho zandikira leta yabo zibabwira ati nyaboneka twewe dushaka gutaha ariko turafashwe, urabona ntabwo twemerera gutaha. Mwumvise ko UNHCR umuvugizi wayo aravuze ngo kireka impunzi zize wazo zikatubwira ngo zishaka gutaha nibo dushobora gutangira kwiga ikibazo cyabo. Tekereza impunzi ziri mu Rwanda zihohotewe na polisi y'u Rwanda zishoboye kwandikira leta yabo zibabwira nyaboneka mudufashe kuva hano twahungiye, mudufashe dushaka gutaha. Noneho umuvugizi wa UNHCR ari kubabwira ngo muze hane wacu i Kigali mutubwire ngo ko mushaka gutaha tutangiye kwiga dosiye yanyu. Abo avuga ngo babwire impunzi zijye kubwira ni bademwaye nizamaneko za Kagame, ni babazungu Kagame yacomese ziriye ndayaze afite hariya, ni babandi ahandi badashobora no kugera, nta babemera no kugenda ngo bagezeyo icyifuzo cyabo. Professor Kambanda, mbabarire ntabwo ari kuguca mu ijambo, nk'uko uri kubivuga mwitegereze abayoboye igihugu uyu munsi nabo bahoze ari impunzi zabaga mu bihugu duturanye, nawe wabaye impunzi urabizi, zafashe ubutegetsi muri 90, zatangije intambara muri 90, zifata ubutegetsi muri 94. Zavugaga ko babujijwe uburenganzira, ko bafite uburenganzira bwo gutaha, begura intwaro batera u Rwanda, ndetse ubutegetsi bw'u Rwanda bwemera imishyikirano ko bagomba gutahuka mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ikibazo cyabaye cyane cyane giteye inkeke cyangwa giteye ubwoba nuko bamaze gufata ubutegetsi batigeze batanga ihumure ku Banyarwanda, yaba ari abari imbere mu gihugu ndetse n'impunzi zari zashoboye kwiteplasa zahungiye hagati mu gihugu. Murabizi nk'ibintu byabereye Kibeho, ingabo za ONU zari zihari, iyo haseri yari ihari, hari n'amafoto njya mbona n'abazungu bamwe bo muri ONU barimo guseka, barimo kugenda hejuru y'imirambo barimo guseka. None ibyo bintu ko byabayeho kugeza kuri uyu munsi kandi hakaba hari umubare w'impunzi uruta umubare wari uriho mbere ya 90 inkotanyi zitera, ndetse abantu bakaba buri munsi izo nkotanyi zishimye ko bamwe batahutse basubiye mu gihugu bakaba barabaye impunzi. Hakaba haraje akarusho ko kuvuga ko bagomba gukurikira umuntu aho yagiye hose bakamusangayo bakamwica. Noneho ibyo bihugu mpuzamahanga ibyabaye byose byabaye barebera, ntibagira ikintu bakora, no kugeza kuri uyu munsi bajya no mu bihugu. Uruhare rw'impunzi noneho nuhuye mu mategeko mpuzamahanga ndetse no mu mategeko agenga impunzi kugira ngo ibyo byose biba
ntihagire ubarengera impunzi zakora iki, impunzi zarigenza zite, Profeseri Charles Kambanda? Yego, ni nabyo navuze dutangira iki kiganiro tuti turakora ikosa, turi gukora ikosa, turi kuganira ikibazo cy'amategeko, kandi ikibazo turi kuganira ntawe gihuriye n'amategeko. Turi kuganira ku bugizi bwa nabi Kagame akorera impunzi, kandi tumaze kugaragaza ko yifatiye iriya miryango yarapfuye, iriya miryango yakagombye ubundi impunzi yishinganirwa custodian w'impunzi na UNHCR, ariko yarayifashe yose kubera ubucuruzi, kubera ibintu nabo bajya mu bintu binini. Noneho njyewe igisubizo y'inyango cyazwi cyangwa murakibona ko impunzi zigombye kwirwanaho, gutegereza ngo imiryango izadufasha, ngo abazungu bazadufasha. Ibyo umuntu w'impunzi utekereza kuriya niyemere kuba bya bindi bavuze, hari imvugo eteye soni bakoresha ngo guhinduka ifumbire, ngo bazahinduka ifumbire aho bari. Impunzi, umuntu w'impunzi wese uteze ko UNHCR arengera cyangwa onezamurengera, uyu we yetegure kuba ifumbire uko babimuvuyira Kigali bimuvuyira. Impunzi z'urwanze z'Abanyarwanda b'impunzi, niba muri no gusomera ibintu by'amategeko mu bifunge byose, ibitabo by'amategeko mu bifunge, mu babivane ku meza, bakore igikenewe no gufata imbunda mugakura hose kibi. Umuntu wese webesha ngagiye gukora ubucuruzi, ngari mu bucuruzi aho yahungiye, nawe arategereje igihe cyo kuba ifumbire. Uwebesha ngo ari kwiga ngo azarangiza arabona akazi aho yagize, nawe amenye ko azabe ifumbire vuba. So hasigaye iki? Hasigaye gufata imbunda. Rero muzajye mubwira ku ruhande gufata imbunda mu kubanya sekibi no burenganzira bw'uwo muntu. Nta muntu ugomba kubatera ubwoba ngo kubera ko mwavuze ngo mugiye gufata, ngo muyafata agomba gufata imbunda. Mubabwire baze barwanye Kambanda, baze bandege kubera ko nawiye ke impunzi zigomba gufata imbunda. Ndabisubiramo, nta yandi mahitamo, nta bundi buryo ngewe mbona impunzi zishobora gukoresha ibi amategeko mubyegorere. Gufata imbunda mukarwana ku abantu bakarwana ku burenganzira bwabo, icyo nicyo twita justified war. Umutakatifu Thomas Aquinas niwe wa mbere mu bafilozofa b'amategeko watangije iyo theory yo gushyira ku ruhande amategeko, shira amategeko. Kandi Thomas Aquinas amategeko yari yazi neza, yaratubwiye ati igihe kiragera mugakura aya mategeko ku meza, mugavanaho ibyo byanyu ku meza, mukagenda mukarwanira uburenganzira bwanyu, mugafata imbunda mukarwana kugira ngo mwisubize agaciro, mwisubize uburenganzira bwanyu Imana yabahaye. Thomas Mutakatifu arabitubwira neza. Thomas Aquinas, Mutakatifu Thomas Aquinas, nta muntu n'umwe uzakurwanaho justified war cyangwa intambara yangombwa cyangwa ikenewe. Nta n'uburenganzira bw'urengana, umuntu urengana wese afite uburenganzira bwo kurwanaho. So mutazongere no kumbaza ngo amategeko abivuga wiki. No, amategeko muyehore tembunda mukarwanya sekibi, abantu bakarwanya sekibi, niyo obligation dufite, nta kindi. Urakoze Professor Charles Kambanda, rwose uvuze ijambo ngewe riranyuze, kandi rize ko buri munyarwanda wese aho ari hose abyumvise. Amategeko tuyashyira iruhande, kuko mu Rwanda nta tegeko rihaba, nta tegeko rikurikizwa. Urakoze kutubwira uti muhaguruke mwirwaneho, justified war. Nihagira ubabaza ngo uvuga ngo mwatanye ngo mwabuze intambara, mubwiye ni Kambanda wabivuze, baze bambaze. Iyo batera abantu buba ngo wavuze intambara ngo bagire, bo baze bakora iki? Ntaho barwanye. Biriye byehebe ntaho byarwanye. Biriye byehebe bitamagura abantu tasayive. None biyo vuze ngo mbigufate munda mugakuraho biriye byehebe, bakayobora basakuza ngo muravuge intambara ngo mugiye. Nyumvise hari igihe nduhungireho yagiye ngo akavuga ngo Kambanda ngo kubera ko ngo yavuze ngo intambara ngo bagombye kumubaza. Kambanda ndabisubiramo, nta yindi possibility ngewe mbona isigaye uretse gufata imbunda, kubera ko ni ururimi Kagame azi,
abantu bagahangana na kiriya cyehebe, abazapfa bagapfa, natwe abasaza tugombye kumanuka tugenda tukagenda tugatekera abandi igikoma. Voilà. Ntabwo tugomba gukomeza kurebera sekibi ari abantu kuriya. Ntabwo bishoboka, kubera ko Imana yaturemye mu ishusho yayo, ikaduha uburenganzira, ikaduha ubushobozi bwose, yifuza ko dukomezanya ubu burenganzira no kubaho neza. Sekibi yaraje shetani. Ejo bundi nanditse mvuga ngo u Rwanda rwateje cyamunara na shetani, kandi shetani niyo yateje cyamunara ekeha u Rwanda. Ibintu byose mubona mu Rwanda ziri gukora nta na hamwe biva uretse mu gihugu cy'amashetani. Noneho abantu bakahora ngo bagiye ngo bari gusoma amategeko muyashaka wiki. Niba abantu badashoboye gufata imbunda baceceke cyangwa duceceke, tuzahinduke ifumbire. Cyangwa se nka bya bindi hari agantu kavuga kanyuraga kuri radio Rwanda kera, babazaga umukecuru abanyamakuru ati umukecuru noneho bizagenda gute? Umukecuru yavugaga inzara yatwike, abana barapfuye inzara. Noneho bakavuga ati umukecuru akavuga ati wamakanyama akanyama nka. Noneho umukecuru bakambaza ati noneho bizagenda gute? Ati Imana izabijyanire. So natwe niba tuzeze kuri despair, niba tumanutse amaboko tuvuga ati Imana izatwijyanire, tuyashyire hejuru amaboko, ariko tureme gukomeza kubesha ngo turi kwiga, ngo turi kuvuga amategeko mpuzamahanga. Muvuga gute amategeko mpuzamahanga mugiye muhanganye n'ikihebe nka kiriya cya Kagame n'ibindi bakora? Ibihebe ntaho babirwanya bakoresheje amategeko. Ibihebe babirwanya ku muriro. Murafata umuriro mukabitwika bikagenda. Gutwika byihebe bya ni ibihebe bigombye kuvaho, kandi yakoresheje ingufu cyangwa ururimi byumva. Ibyo no burenganzira dufite n'amategeko arabyemera. Urakoze rwose Professor Kambanda. Bariya byihebe nta tegeko rikurikiza. None abari hanze aho gupfira hanze, aho kuba amafumbire kuko babyivugiye, duhaguruke twese turwanye sekibi. Hanyuma nkaba nakomezaho nkibaza ikindi kibazo. Ejo bundi mu kwezi gushize, menya ku itariki 24 z'ukwezi kwa karindwi, FPR twabonye ibaruwa ivuga ko yakiriye umugabo witwa ngo Adamu Amin Hassan. Nize ko bivuze neza. Uriya ngo akaba yaramaze imyaka 15 afungiwe muri Etats-Unis, afungiwe kubera ibikorwa bya terrorism. Kuko amaze gufungurwa baguraho bamushyira kuko nta nationality nta bwere igihugu yari afite, kuko Amerika niyo yashakaga ko akomeza kumana ubwene igihugu bari bamuhaye, kandi menya aturuka muri Liban nabo bari bamwanze. Kagame rero arambura amaboko ati naze, ati twebwe rwose turamwakira, kandi tukaba tuzi nyine ko yakoze ngo yakoze za fundraising ashaka gufinansa amavuma y'abateroriste, cyane cyane nk'uwa wundi mugabo witwa nawe Mustafa, kandi akaba ari mu Rwanda. None nkaba nabaza abo bantu nk'abo Kagame yagumya gukurura mu Rwanda, arashaka abamukorera ayo mabombe nyine yo gukomeza terrorisme hirya no hino, cyangwa hari urukundo rundi abafitiye? Ariko se kandi nkongera nkibaza Professor Kambanda, icyo ni igitekerezo jewe nigiriye. Uriya mugabo ntashobora kuba wenda ari umwactiviste harwanira koze ye, nubwo atera amabombe n'iki asutana abatera amabombe bakanakora, ariko akaba ari umwactiviste urwanira nyine koze nyayo, nyine tutazi twebwe, ariko koze ashaka kugeraho. Iyo bashaka gutanga amafaranga mu gihugu, ntabwo ari ngombwa ko batanga amafaranga mu gihugu kwakira uriyo mugabo. Icyo Amerika yari gukora, yari kuvuga ati Lebanon tubashizeho ibihano niba mudashaka kwakira. Ubundi mategeko yacu ya US, yo igihugu cyanze kwakira umuntu wacyo udashaka ku butaka bwacu, perezida Congress yamuhaye uburenganzira mbere yuko ikintu kiba cyangwa iki kibazo kiba
Congress yamuhaye uburenganzira kandi na constitution emu uburenganzira kubera ko constitution yacu president ibintu byose birebana na diplomacy ne bijya mu ngufu za za president kireka byo kwemeza amasezerano mpuzamahanga. None iyo igihugu runaka cyanze kwakira umuntu wacu dufite ku butaka bwacu, president ahita afata iki gihugu ibihano kugira ngo cyakire umuntu wabo. No kwango nimutakira uyu muntu wanyu udashaka ku butaka bwacu turabafatira ibihano. Urabona ko iyo bigera kuri iyo level igihugu cya mbere Amerika yari gusunika cyari kuba Lebanon. Hari nanone abantu bakoze hypothesis bavuga bati wenda kubera ko na Israel eramurwaye Oriya Amini, kubera ko uyu mugabo Amini aranafasha mitwe yo muri Palestine ngira ngo arabafasha cyangwa yabafashaga cyangwa arabafasha. Abantu bamwe bakavuga bati wenda Israel yapanze na Amerika ngo bamujyane mu Rwanda kugira ngo bamwikireyo. Ibyo nta hypothesis nayo ntabo ikora sense. Kubera iki? Kubera ko iyo Amerika ishaka Israel ishaka kwicira uyu mugabo cya mbere bashobaga no kumwikira mu buroko hano ntavemo. Ya kabiri byari byoroshe Israel kugenda kwicira uyu mugabo muri Lebanon. Israel yari kubira Lebanon ati mufate uyu mugabo wanyu muzane hano maze tumwice, ariko ntabwo ariko byagiye. So none tukasigaye twibaza tuti ese yagiye gute? U Rwanda rwagiyemo gute? U Rwanda rufite iyi mibare. Kagame turavuga Kagame ni gute yafashe umugabo uyu mugabo na Israel yanga urunuka kandi bivugwa ko Israel ari inshuti ya Kagame. Ibyo byo kuba Israel ari inshuti ya Kagame ngira ngo ntabwo turi butindeho kubera ko muri iki gihe ngira ngo abantu benshi bakurikira politiki mpuzamahanga barabizi ko umubano wa Israel na Kagame nabo kiri wa wundi byarahindutse cyane. Nabyanditse ngira ngo binshi abantu bashobora kubishaka byarahindutse cyane. So no vango hano buri kubona ibintu byobuswa Kagame akora muri politiki mpuzamahanga, ukuntu yabeshaga cyangwa yebeshaga ko ari inshuti ya Israel, ariko noneho agahinduka akajya muri Kata, akajya muri ibi bihugu mu gihugu nka Kata gukora business nabo, akanabatumiza mu karere, akanabawa possibility yo kubaka igihugu cyendege mu karere. Kandi kariya karere na karere kabarizwamo Abanyamerika, Abongereza na Israel ubwayo. Sasa ukibaza ati kuki yatumiye abantu bameze kuriya mu karere? Ni yabindi nyine wakwita kubatisha cyangwa kugerageza ibintu n'ubu bidashoboka, cyangwa kubwiyabuzi bwa Kagame. Ngira ngo mu mibare ya Kagame mu kwakira uriyo mugabo yabikoze wenda gushimisha uriyo mugabo wo muri Kata, kubera ko umugabo wo muri Kata akorana neza n'imitwe uriyo mugabo Amini akorana nayo, kandi uriyo mugabo wo muri Kata ni nawe ukorana n'ikindi cyehebe kimaze igihe kiri Kigali cyakoraga muri biriye bihebe byo muri Sahel. Sasa ukasanga kiriya cya Mustafa, ukabona Kagame ari kugana kuri iriya groupe niwo abona ubuzima business, kandi tuvuge ko hariya hose ahabona na business yo gucuruza imbunda ziriya cyane cyane ntoya. Urabibona ko muri Sahel arazicuruzayo, hariya muri Congo rwose arazicuruzayo ziriya imbunda. Nawo abona amafaranga menshi muri iki gihe mu biro bya fraud y'imbunda. So kuza uriyo mugabo Amin mu Rwanda kandi bibura neza na politiki ye yo mu gihugu. Kagame afite politiki y'iterabwoba mu Rwanda, bishoboke ko urabona ukuntu DMI cyangwa polisi ye na gisirikare benshi muri gisirikare cye na polisi ye n'inzego z'umutekano n'ibihebe nyine bisigaranye kubona ubumenyi n'ubushobozi
babiri abyehebe nka gukora amabombe mu bintu bitandukanye bakagira baturise amabombe ku mihanda bakibiturisagaho biturisaho amabombe kubera ko sasa hivi hamaze no gukora abantu yabahinduye urabona ukuntu abasore batekereza mu Rwanda kandi bamwe ntabo babikora ngo kugira ngo bashimishe Kagame nako batekereza nubo bize batekereza nk'abana Kagame abonye chance opportunity yo guhinga generation yose ayihinduye ehene ezo hene abantu mubona ku mbuga cyangwa muvugana kuri matelefoni batekerezanya ehene biroroshye kubabwira kwefunga ibisasu bakica abantu ibyo nibyo Kagame ashaka muribuke ko yanabivuze kera ati Kigali Rwanda zarusiga umunyonga ari umuyonga ntabwo zarusigamo ikintu na kimwe nabyo tuvuga muri strategy abantu bashaka gutekereza gufata imbunda kuvanaho kirekire bagomba no kumenya ko Kagame afite ubushobozi bwo gutwika kiri gihugu cyo mu gihe abantu batekereza iyo plan yo kugikuraho bagomba no gutekereza ukuntu batabara kubera ko Kagame munsunise cyane yatwiko igihugu cyose cyangwa umujyi wose yawutwika so mu gushaka icyebe nka kiriya cyamini kize kigishe abantu kugafunga amabombe kandi hari n'ikindi kintu kiri ikigabo gifite kizi kurushana n'aba abantu benshi gukora hacking mu computer mu ordinateur bimwe mu bintu bamureze hano harimo no gukora hacking no kuvuga ngo Kagame ashobora kuba inaciye yagifashe kigere kimufashe mu bintu bya computer kujyana ama computer y'ibihugu baturanye cyangwa n'abandi ku isi kiriya ni umugabo uzi gukora hacking ku buryo bwo hejuru cyane ku buryo yashakaga no kwinjira muri system ya Amerika umuntu washakaga cyangwa wagerageje kwinjira na system ya leta ya federal government ya Amerika ya computer ni gute atakwinjira na ama computer yo muri Uganda yo mu Burundi ya hehe icyo ni kihebe Kagame yajyanye kubera ibintu byombi bitatu icyambere bimufasha kwegera area group ya bari abo muri Qatar bari aba Mustafa no kugurisha imbunda ze muri ziriya group icyo ni cyambere cya kabiri iki kihe yakijyanye mu Rwanda kumufasha mu gukora amabombe no kwifunga abari abana bazifunga amabombe baturisa abantu icyo nta gushigikanyikanya bihura neza na politiki y'iterabwoba cya gatatu ciki yajyanye mu Rwanda ni expert n'umuntu uri kuri rwo hejuru mu gukora hacking nuvuga ngo azafasha Kagame mu kwinjira na computer yo mu karere mu bihugu byo muri kariya karere abinjirane arebe ibyo bakora cyangwa yike ibintu byose ibihugu biriya bishobora kuba biri gukora muri computer za sinzi niba bizamuhira ashobora kuba kiri nta kintu bishobora kuzarangira atashoboye kukibyaza umusaruro uko yabifuzaga kubera politiki yo muri kariya karere ukuntu na politiki mpuzamahanga ukuntu kandi ukongeraho n'ibibazo biri mu Rwanda Abanyarwanda bashobora kuzamutsimbukana cyangwa ibihugu bikamutsimbukana burya yebeshaka akomeye cyane ariko hari umuntu nabwiraga tuganira bisanzwe nkavuga ati burya yebesha iyo byibura umwana umukobwa we aho kugira ngo agenda yige utuntu mutundi niyo yakozemo maîtrise hano yize ngo utuntu tugezeho ku isi tuvugwa ku isi niyo yize yakorera masters uduki Professor Kambanda uduki tugizwe uduki utuntu hose tuvugwa ku tugambo ni iyo maîtrise uri umukobwa yakoze ntabari ya diplomasi ya ni ngewe iyo maîtrise bakoze muri Columbia University nayigizemo uruhare kuyikora twayikoze na Professor Mamudani yari tayarizagiye Uganda yayikoze Professor Mamudani ubundi yigishaga mu gashami kitwaga African Studies ariko noneho uriya Mamudani yigiye Uganda yaje hano nawo akahiga ariko yavuye Uganda mu gihe cya mini akaza hano akabona no muhinde aba mu Buhindi ariko yaze hano
akabona ebyangombwa byokuba hano noneho mu gihe eriya maîtrise ya African Studies yabulaga abanyeshuri ariko noneho Mambani akavuga ati ko dufite abana babakire benshi bava muri Afrika baba bashaka kwiga muri Colombia ariko batashobora kubonamo amakuru bakwiga kubera ko ntawo bashoboye ntabo bamwe batafite n'ubushobozi bwo kwiga ariko bafite amafaranga reka tubahimbire maîtrise yitwa current affairs ngo tugezeho ku isi utugambo tugezeho ku isi. Oh my god, iyo maîtrise njewe na emails ndazifite muri nini yanjye n'amamudani twandikiranaga namusabye namugiriye inama ati aba bantu twabashiriyemo akantu ka international law tukabanashyiramo na introduction a diplomacy muri diplomacy tukabashyiramo muri iyo program yaransubije ati muri faculty nabashobora kubyemera kubera ko ibintu bisaba ubuhanga kubyiga kandi abantu tujyana muri iyo program nta bafite intellectual competence yo kwiga ibintu nk'abiri barabyanze kubashiramo so navuze ati iyo yebura nimba ashaka kuba igihangange yari gufata abana be bakiga ibintu bya siyanse akabajyana mu gukora nka biriya bya anti-missile kubera ko iyi ndege ye avuga ngo ifite missile mu kirere ngo ntabwo wayitera missiles. Navuze ati izi ntambara zose agendamo ku isi akarakaza abayahudi akarakaza abanyamerika akarakaza abaki kandi aribo bamukorera repair cyangwa service ya ziriya ndege ze igihe cyose bashaka kumwica bamwica kandi ahora mu kirere. So gushyira muri ordinateri ukayiburira ati if this then this iriya anti-missile ikoresha na ordinateri none anti-missile ukayiburira ati okay nava ku kibuga iki niki amasaha aya nayo yagiye kuva ku kibuga anti-missile ebe switched off kugeza iminota 40 avuye ku kibuga none muri iminota 40 bakayirasa. So iriya anti-missile ni computer ni ordinateri anti-missile ikoreshwa na ordinateri kandi ordinateri ikoreshwa na if this then this and this computer ikora sasa ibyo yebesha ngo nta muntu wamukoraho ngo kubera ko agenda muri anti-missile byarebesha cyane kireka iyo yebura yigisha umukobwa we gukora ibi bintu bya nini ariko abantu bamukorera service yende anti-missile kandi akaba aribo agenda arakaza bashobora no kumukorera gatendo bakamurasa n'ubwo eyifite ariko ikaba ineffective cyangwa se ugiye kuyikorera maintenance cyangwa service aho bakayica ikagina mu kirere ntekore baracyamukeneye ariko cyane nyabatabikora biye bintu ari gukiniramo koko erega nabyo abantu bamwe bebesha erega abantu bajya bebesha cyane kandi byatangiye na kera njyewe muri 1995 na gatandatu nabwiye abantu bo muri FPR bamwe mbabwiye ati aya mahano mukoze hano bizagira aho bayababaze bamwe nababwiraga nabana twari tukiri abasore hari twariganye tubana mu mazu mbabwira ati ariko aya mahano muri gukora akoze kuva mu gitangira mukayakoresha ubundi muri 94 n'ubu mwashoboye kuyafunga ku enera hamwe ariko igihe kizagira abayababaza bamwe muri bariya abantu bambwiye ngo Kambanda urabe uzana ibintu by'igipadiri hano kugira ngo abazungu bazageraho banga gukora na FP reka dufite nka imyaka 100 yo kuyobora u Rwanda nta muntu abazungu ni bene bacu
n'ababwiye ati ariko mutekereza mute n'ababwiye ati ibyo muvuga ngo abanyamerika n'inshuti zanyu abanyamerika sibo barwanyaga abatutsi ninde utazi ko abanyamerika bangaga abatutsi urunuka nkakubiza ngo abatutsi bakunda abanyamerika bakunda abatutsi nukutamenya Amerika yanze abatutsi kubera ko inyenzi za mbere zagiye muri Kongo gutwininga na Che Guevara nibuka ko Che Guevara ageze muri Kongo mashamba yo muri Kongo abantu ba mbere yakuranye contacts nabo muri iriya revolution ye yise revolution harimo inyenzi niko inyenzi n'abatutsi baze kwitwa abakomuniste inyenzi zagiye kugana abatutsi bagiye kugana bamwe barwanyaga kubera ko bari bamaze gutakara kugira nina ntabwo bari bafite bakavuga ati bumvise ko Che Guevara ageze muri Kongo bakavuga ati uyu mugabo azadufasha natwe kwirwanaho nuko bagiye kugana Che Guevara abanyamerika bahise babimenya bati hari abantu bitwa abatutsi ati yes hari n'abakomuniste nawo havuye iriya mvugo yo kwita abatutsi abakomuniste kiriya gihe kwitwa umukomuniste ni kimwe no kwitwa umuteroriste muri icyo gihe tuvuga kwitwa umukomuniste kiriya gihe byari kimwe no kwitwa umuteroriste muri icyo gihe abantu bakajya bakubesha ngo abanyamerika reka mbabwire n'igihe intambara yatangiraga igihe bapangaga ibi intambara iriya ya 19 abanyamerika ntabo basapotingaga FPR abanyamerika batangiye gusapotinga FPR bamaze kubona ko Museveni ahagaze neza bakabona interest zabo none bakavuga ati kadufashe yo groupe noneho natwe tuzayungukiraho ariko ntabiriya babesha ngo abatutsi ngo namwise ni kiriya cya Tom Ndahiro ngo abacyandise ngo abatutsi ngo n'abayahudi ngo niyo mpamvu abayahudi bakunda abatutsi stupid kandi abayahudi nibo bamwe mu bantu bahaga Habyarimana intwaro kurwanya abatutsi kugeza n'ubu ni icyaha muri Israel gutanga document zigaragaza intwaro bagurishaga cyangwa imikorane ya Israel na leta ya Habyarimana bahise babifunga babihindura top most secret kubera iki mukavuga ngo no ibyo nabyo abantu bebesha abanyarwanda niba hari ikintu kizadushira together cyangwa hamwe ni twewe nk'abanyarwanda kumva ko dushobora kubaka igihugu duhuriyeho ariko kuvuga ngo tukundwa ngo abahutu bakundwa ngo n'abafaransa ngo abahutu bagakundwa n'abanyamerika ibyo ni ibyakino gutekereza cyane ntugire mu biwire bandabiro batazi abo nibo bashobora kuvuga ibyo bashobora kuba babivuga bya politiki ariko barabizi ko atari byo so turi gukora nuko ibintu abantu bajya bebesha kandi bifite historical context yabyo hasigaye kubaka igihugu kiriya cyihebe no wakijyanayo mu Rwanda kikakwigishiriza abantu gukora amabombe s'il vous plaît uriya mugabo wa Libya Gaddafi yari afite amabombe menshi cyane yari afite ibikoresho byose ariko ntawe byawubujije kujya mu mwobo nk'imbeba sasa icyo cyero ujyanye mu Rwanda kimwe cyangwa ibindi bafite babigishe gukora amabombe cyangwa babyongereho expertise mu kwica abanyarwanda so what bikumarira iki bazagukuraho n'ubundi cyangwa nabyo ubwabyo aya mabombe bayakoreshe kuri wowe nanjye nabaga turi kwegereza umusozo w'ikiganiro twavuze ko dufite ikiganiro kigufiya Profeseri Charles Kambanda nibyo kuko watuganirije ibintu byinshi kandi bikomeye bireba abanyarwanda mwitegereze murebe kuva muri 1994 nibwo impunzi z'abanyarwanda nyinshi cyane zasohotse mu gihugu zihungira mu bihugu by'amahanga ndetse kugeza kuri uyu munsi impunzi ziracyahunga itandukaniro n'impunzi zariho kera ndatekereza ko impunzi ziriho muri iki gihe inyinshi zibayeho neza hari n'abafite ubutunzi batigeze bagira mu mibereho yabo kuva bavuka ariko aho baherereye bubatse ibintu batigeze banubaka mu gihugu cyabo nyamara leta y'u Rwanda yo iraritira
wiyumviye nk'amagambo yagiye mu Kabarebe avuga ati iyo bari nibo biga bagatsinda, nibo bafite imitungo, nibo bafite ibyo byose, ariko ashyiraho ikintu aravuga ngo abo bana batsinda ngo iyo batigaga ingengabitekerezo ya jenoside yabase n'ababyeyi babo. Uwitwa Mubaraka muganga ushize yaravuze ngo mbere bagendaga n'amaguru bakagenda ibihe n'ibihe, ngo none ngo basigaye bigendera na Rwanda Air, ngo bakagenda ngo bakabafumbiza amashyamba ngo bagataha bibyinira intsinzi. Kandi abo bantu nibo bagombye gutanga ihumure bakavuga bati bana b'u Rwanda twafashe ubutegetsi muri 1994 hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana, nyamuneka nimuze dufatanye twubaka u Rwanda bakaba ihumure. Ubwo ndavuga nk'abantu nk'impunzi ziri mu mashyamba ya Kongo n'iziri hirya no hino, ibibazo byabaye twese turabizi. None kugeza kuri uyu munsi nk'aba Abanyarwanda bafite ibintu, bafite ibya mirenge leta yirwi ijyana inzara ivuga iti aba bantu bafite ibintu itabacira kari ubutega, bakumva ko baruciye bakarumira cyangwa bagize iterabwoba ryabagezeho nta kintu bakora, cyangwa bakumva ko ibyo bafite badafite igihugu cyabo kibarengera, badafite burya kubura igihugu ni nko kubura ibintu byose. Nk'aba bantu twegereza umusozo w'ikiganiro cyacu wababwira iki Kambanda ko umuntu ashaka ibintu, ntabwo ibintu ari byo bishaka umuntu, ushaka ibintu kugira ngo bizakurengere, bizagufashe ejo hazaza heza. Kugira igihugu, nge mbona kugira igihugu ni ikintu cya kabiri, uba ufite Imana yakuremye n'igihugu cyawe kikiyongeraho. Nk'Abanyarwanda bifata gutyo cyangwa ngo bakumva ko bageze iyo bajya, Abanyarwanda bumva ko iby'igihugu ngo byarangiye bitabareba, ikintu wababwira wababwira ni iki Prof Kambanda? Murakoze. Ikintu mu kibazo mbaze cyiza cyane maze igihe kibona ku mbuga nkoranyambaga, bati abantu bageze Burayi bakicara ngo bameze neza nabo bashaka kugira icyo bakora mu kurwanya Kagame. Hano naho tugomba kwitondera cyane. Nta muntu ufite kurwanya Kagame cyangwa kurwanya Sekibi ni decision umuntu wakora ku giti cye. Hari possibility yo guhindura bariya abantu bari hanze bashobora kuba batarina interested mu kurwanya Kagame ku mpamvu zitandukanye. Murabona Sierra Leone, ikibazo cya Sierra Leone gishingiye kuri iki kibazo uri kuvuga. Muri Sierra Leone bararwana hagati y'abantu muri Sierra Leone baturuka ku babyeyi bavuye muri Amerika b'abacakara. Mwibuke iriya movement yitwaga Black Star Line. Abacakara bageze aho bakarambirwa kuba muri Amerika, n'abacakara bo mu Bungereza bakarambirwa kujya kuba mu Bungereza, bagafata ikintu cyitwaga Black Star Line, umurongo w'abirabura wo gusubira iwabo. Mu bavuye muri Amerika basetorinze aho muri Sierra Leone. None ubagezeyo abirabura bavuye mu bucakara bahindutse, bashaka guhindura abayabura basanzeyo bacakara babo, n'abariya abasangwa bo muri Sierra Leone nabo bagashaka gufata bariya abagiyeyo nk'abacakara nabo bakabafata nka abanzi. Twebwe muri context y'u Rwanda tugombye gukora ibishoboka byose, nibiza kubiganiraho abantu bakamenya ko hari Sekibi ushobora no kubageraho. Kandi twebwe mu Rwanda nabituvuna cyane. Kagame arabigisha ubwe, ahora yibuza Abanyarwanda ati nzabasangayo mu befumbire. Hari abantu bari muri Europe, bari muri Amerika, bari muri Afrika batunzwe batunganiwe, bashobora kuvuga ubushake bwabo bakavuga bati ngewe ntabwo nshaka kugira icyo numva ku Rwanda, nabivuyemo. Ariko nanone gukangurira abantu kurwanya Sekibi ni byiza. Tugomba kumenya ko hari balance. Abatabishaka bakomeze, igihe cyabo nikigera bagahinduke ifumbire aho bari, sawa, nta kibazo. Ababishaka babikore. Ngewe iyo niyo position yanjye nako mbibona, nicyo cyiza. Ntabwo dushobora kurwanya duhinduka Sekibi, ntabwo bishoboka. Ariko ni byiza ngewe mu mitekerereze yanjye no kumbona ibintu, ni byiza ko dufatanya twese
buri muntu agakora icyo ashoboye. Hari abazakora bitandukanye, hari abashobora gufata ikibuye akajugunya, hari uzafata imbunda akajugunya, hari abazabinyuza muri civil society bagakora advocacy nabo bagakora. Amaherezo tugombye kumenya ko kubera Sekibi yari yakomeye cyane, nta muntu uzi umuntu uzakubita Sekibi igifunsi cya nyuma ngo amuvane hariya, nta muntu uzi. Yewe n'uzamukubita igifunsi cya nyuma azaba yebeshe gutekereza ko ari we wakoze akazi gakomeye kurusha abandi, kubera nabyo bibaye bamwe bakumva ko bakomeye bakoze urugamba barwanyije Kagame kurusha abandi, nabyo bishobora kuzahinduka ikibazo. Niyo complexity y'ikibazo cyangwa yeye ntambara yo kurwanya Kagame. Mahatma Gandhi uriya wo muhinde yabuye abayinde mu gihe yabajyanaga muri revolution, yababuye ati niba hari umuntu udafite ibitekerezo biri pure, ibitekerezo by'urukundo gusa, afite izindi motive, ntadukurikire, twebwe tugiye. Kandi n'umuntu uzasigara mu rugo ntadukurikire nawe ni mwiza kimwe n'abazadukurikira. Nuko Gandhi yubase iriya revolution. Nayo mpamvu mubona abayindi yabagejeje kure iriya revolution ya Gandhi, kubera ko yubakiwe kuri principe yo kuvuga ngo yewe n'abasigaye mu rugo, n'abadashaka kutugana, n'abadashaka kurwana, n'abumva ko bamerewe neza n'umuzungu babanye neza, nabone beza kimwe natwe abagiye kwishyira ku murongo w'urupfu. Ibi bintu tugomba kubizirikana mu ntambara yo kurwanya Kagame, sino tuzagira ibibazo na nyuma ya Kagame. Kurwanya noneho ibyo tuzaba tukiriyetinze mental, tuzaba tukiriyetinze muri process yo kurwanya Kagame. Urakoze cyane Professor Kambanda, bose utanze message nziza cyane, nziza tuzayisubiramo kandi tuzongera tugutumire kugira ngo wongere uyitsindagire mu Banyarwanda, kuko ni message rwose izatuma twubaka u Rwanda rwa nyuma ya Kagame, u Rwanda rwa munyarwanda wese, n'umunyarwanda wese azishyira akizana. Tugana rero ku mpera y'iki kiganiro, nagira ngo mbabaze akantu gatoya Professor Kambanda. Numvise ko ngo umwaka w'amashuri mu Rwanda nutangira byari biteganyije mu kwezi kwa 9, ariko kubera covid none bigiye inyuma ntibazi igihe neza, ariko umwaka nutangira w'amashuri, umwaka wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu bagiye gutangira kwiga mu Cyongereza. Ibyo byari bihari, bari barabishyizeho kuva muri 2010 kugeza muri 2016, baza kubona ko abana ntacyo biga na gato kubera ko batuye Icyongereza, babikuraho, none babigarukanye. None se ubwo urabivuga wiki barashaka kugeza u Rwanda hehe ko abana batazi Icyongereza na gito, n'abarimu ngo bazabakorera amahugura y'icyumweru simbizi no kuza gupika erega mu kuyobora igihugu. Niba ntabwo ushobora kuyobora igihugu uri wenyine, cyangwa ntabwo ushobora kuyobora igihugu ugenda n'umuyaga, ntabwo bishoboka, kubera ko igihugu nubwo tuba tukibona sasa hivi aho kiri, ariko igihugu ubundi ntabari abantu tubona cyangwa n'ibintu tubona muri iki gihe. No, ni combination y'ibyashize byo mu gihe muri histoire, muri present na future. No kuvuga ngo buri kintu cyose kigomba kugira continuity mu gihe uri gukora politiki public y'igihugu. Ugombye kumanage buriya politiki public njyewe narabize cyane, nayo doctor yanjye ya mbere iri muri politiki public, doctor ya kabiri niyo nakoze mu mategeko. So muri politiki public ugombye kumanage buri kintu cyo alternative ya politiki public, ugombye kuyiweinga kuyipima ushingiye kuri continuity na stability, ugombye kubalansinga. Ni umuzani wa politiki public aho ni wori continuity na stability. Noneho
hakanaba sekita zimwe mu miyoborere y'igihugu zidashobora gufunkisiona kereka zigize stability na continuity. Izo ni za zindi twita ziriya zitwa fondation ya politique publique. Ya mbere education izirana no kubahatisha. Iyo urebye mu bihugu byinshi minisitiri wa education abaho kugeza bahinduye government. Tuvuge niba n'abademokrate nibo baze, minisitiri wa education avaho ziriya period ziriya abademokrate bavuyeho. Muri hagati ntabashobora bamuvanaho kubera iki? Education ni ibintu bisaba stability na continuity, bizana n'akavuyo. Ikindi kiri iyindi sector ikomeye cyane isaba stability na continuity ni internal cyangwa ni local government ya ndani, governance ya ndani y'igihugu, ukongeraho economy, ukongeraho diplomacy. Ibi bintu bisaba continuity na stability ku rwego rwo hejuru cyane. Noneho mu Rwanda ibyo mu Rwanda byo Kagame arabyuka, niba minisitiri ava muri famiye yagiranye ikibazo nayo akamuvanaho, abantu bose ubundi muri ezo ministries uko zivuze muzajye mureba no muri ibihugu by'amashaka agenda asimburana bakunze gushyiraho abantu bakariyeri muri iyo ministeri. Muri education ni abantu bakariyeri, ashobora kuba umudemokrate cyangwa umurepublicain ariko ni wa wundi umaze igihe kirekire muri education ku buryo atayigwamo gusa nka insazi mu mata, igwa mu mata. Economy nayo nuko muzabona nubwo ari abademokrate bashizeho minisitiri wa economy ariko nabo bamuvana muri umuntu ufite kariyeri ya economy, ukoze ibintu bya economy igihe kirekire mu gihugu, abikurikirana hafi ni kimwe n'imiyoborere mu gihugu. Sasa mu Rwanda byo ibintu byo kubahatisha. Kagame nta kintu babona mu Abanyarwanda babonamo utuvuga tumeze gutya cyangwa udafite agaciro. Kagame ayirebera abazungu gusa niba bafite agaciro. Abanyarwanda bo n'utuntu aradukubita agatutsindagira yanabuye n'abantu bo muri FPR bariya abakomeye, abantu bamwe bavuga ngo barakomeye, arababuye ati mwebwe nabafunga mwese cyangwa igice kimwe cya kabiri ngabafunga mwese, nta kintu byahindura. Muri tuvuga tumezaho tube tuyaho. Sasa Kagame we u Rwanda kubera arubona Abanyarwanda babona muri iriya image, noneho iyo agiranye ikibazo n'abazungu, iyo agiranye ikibazo n'abongereza, bakamubesha ko Abafaransa nabo bagiye kumugana, ahita arangira ategeka ati mwigishe mu Gifaransa kugira ngo ashimishe Abafaransa. Iyo agiranye ikibazo n'abongereza ati muvana w'icyo cyongereza nacyo munsi muri. So Kagame nta politiki public iri stable agira, arahuzagurika kandi abifitemo inyungu. Kagame ashaka kuba umwami w'u Rwanda. Kugira ngo abe umwami w'u Rwanda agombye kugira generation y'abaswa y'ihene. Abo nibo ashaka kugira ngo abigireho, agombye kubagongera muri education kwanza mbere na mbere n'ubukungu. Bakene babe ihene ngaziya za Ndahiro. Urabona ko Ndahiro ari ihene, eyoboye ihene zose niwe utanga reba iriya ihene iyo minisitiri w'inde babomboreki ihene ikanategeka na dogiteri wo muri kaminuza nawe akandika ibintu by'ubuswa ngo yirukana umwarimu kubera ko ihene yavuze. So Kagame afite yakiriyetinze ihene, community y'ihene. Ihene zirushaho ubuhene izindi nizo ziyobora z'izabo babombokisi yitwa gute? Bamoriki yes, ntabwo namwigishije
ariko urabyumva ko ni abandi ba Merci Kagame umubajije baba narabigishije muri kaminuza bamwe bari aba Merci Kagame nabo bazi kwandika ariko akabagombye kubona degree kandi akabona ngo n'amanota yo hejuru. Umwe mu ba professeur bangaga kubaha amanota kubera njyewe ntabashoboraga kunira ububa njyewe barabizi umusirikare kandi kama nako nashobora gupfa njyewe ntabwo ndinya urupfu ariko urabizi ko muri kaminuza mwibuke ko bagiyeyo bakahasanga abarimu cyane cyane abarimu b'abahutu bakabatoteza umurimu bakamubwira ati nutama amanota turakurega muri gacaca abarimu benshi bari muri gacaca babajyanye muri gacaca ba kaminuza abana babikoraga ntabatanga amanota bakamufunga bakajya muri gacaca hari abarimu nabaguya n'amazina bari kuborera muri gacaca muri muroko kubera abanyeshuri bari ba Merci Kagame behene twaragira gehene okay harimo abahanga yes bamwe ndabazi bari abahanga ariko ehene zimaze kujya mu buyobozi bari abahanga zabashize ku ruhande ubu ni mu buzima bwa hene za bombori zindagiro kuyobora n'abaswa sasa wayoborwa gute n'abaswa ng'ababombori bombori arakubwira ngo n'umucyo ngo byemewe ngo n'umucyo w'Unyarwanda nabibonye abyandika uriya bombori ese icyo izina kinacyo kiragoranye nko kwagoranye ngacukura k'imisirani n'ibiki ntabwo education baya agaciro mu gihe bashaka ehene nyinshi ntabishoboka so education barayishe birababaza cyane nta barimu bafite bazigisha Icyongereza ariko ntawe bizatinda nibagira akantu babonye mu Bafaransa bazahindura babasubiza mu Gifaransa nuko nyine bagende bihindagurika gutyo nuko education ya Kagame nuko emeze ariko ndababuza ukuri abantu ba n'ukurwanya Kagame tumenye ko hazaba intambara ikomeye cyane yo kubaka ubukungu na education nyuma ya Kagame bizagorana cyane kubera yarabisenye kubigeza kuri fondation ya birababaje murakoze cyane Professor Kambanda uwabumva ntiyaryama sesenguye rwose byiza cyane rwose abanyarwanda bazabumva bongera babasabe kuzanizeye ko nitubiyambaza mu kuzagaruka mukongera mukaganiriza abanyarwanda abakunzi b'ukuri. Murakoze. Felicien wagira icyo uvuga cyangwa tugasezera nyine tugasoza ikiganiro. Murakoze Professor Kambanda, urakoze nawe Madamu Chantal Mutega twafatanyije gutegura iki kiganiro y'agaciro kuba wabonye uyu mwanya kugira ngo tuganirize abanyarwanda abanyarwandakazi dushoje ikiganiro cyacu ariko ngewe hari ikintu yenda mu gusoza navuga ntigeze nemera cyane ku ruhare rwa Kambanda avuga ati kubwira abantu ko bagombye gukora ibintu. Ikibazo ku banyarwanda nuko umuntu arebera ikintu kibi yenda kumva ko kitamureba ejo cyaza cyamugeraho kandi imbere yavuga ngo umusonga wundi ntumubuza gusinzira agatangira akavuga ati nyamuneka nimuhaguruke mu ntabare kandi igihe byabibonaga ku bandi yumvaga ari nk'ibintu bisanzwe ibyo ngewe ntabwo natinya kuvuga ko atari byiza kuko iyo ubona ikintu kiri ukabona umuntu akora ikintu kiri ukagiterera ugaceceka no mu mategeko burya bavuga ko iyo warebeye ikibi nawe uri umufatanyacyaha uba wemera cya kibi ko kibaho. Rero biramutse bishobotse ntabwo abantu babihatira abantu ariko abantu bakavuga bati hano hantu hari ibintu bibi bibaho, hari ubwicanyi, hari ubuhemu, nyamuneka abantu bakagerageza kugira ngo barebe ko ibyo bintu byahagarara abantu bose bakabaho mu byiciro byabo ariko batagezweho n'impfu zitandukanye. Ibyo ngewe niko mbibona. Eyo ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo twemeranyije na nabyo dukora nabyo duhoramo tukangurira abantu babone si kibi bamwamagane ariko hari abavuga ko ntabo bibareba ikiza nuko Kagame abageraho nabo akabakimbagura. So
ibyo turemeranye ijana ku ijana ni ikibi tundi kushobora kwisi. Okay, ubwo rero Profeseri Kambanda turagushimiye, tuzongera tugushakire n'undi mwanya. Abanyarwanda baragukunda, bakunda analize zawe, bakunda ibitekerezo byawe, tuganire kandi dukangurira Abanyarwanda ko ejo hazaza heza ari ahabo, ejo hazaza heza h'u Rwanda, h'igihugu cyacu n'Abanyarwanda muri rusange ni ahacu, kandi buri muntu wese aramutse abigizemo uruhare kugira ngo aho heza azahishimira avuga ati nabigizemo uruhare, yaba ari intambwe nziza. Ujya ukunda kubwira Abanyarwanda uti ngewe Kambanda sizapfa, nibyo kuko nirashira n'imyaka 1000 iri imbere, abantu bazajya batega amatwi bumve analize zawe zizafasha n'ikinyejana kizaza n'ikindi kizaza, kubera ko wagiye wigisha Abanyarwanda ibintu byiza. Ntabwo uzamera nka Perezida Paul Kagame tuzigukira ku mabi yakoreye Abanyarwanda. Akaba ari nabyo tubwira Abanyarwanda tuti nyamuneka tanga igitekerezo cyawe, utanga uko wifuza ko u Rwanda rweza, uko umunyarwanda yazabaho. Kwicara ugaceceka ejo ukazakuka bijyana nta kintu biba bimariye Abanyarwanda, nta nicyo biba bimariye igihugu. Icyo nicyo dukangurira Abanyarwanda, ni ibyanyu ni ibyacu, twese reka tubikore kandi tuzabyishimire. Njye ko bwanjye nicyo nasorezaho. Madamu Chantal iba hari icyo wakongeraho, ubwo twasezera ku mutumirwa wacu, kandi twizera neza ko n'ikindi gihe tuzongera tukamwiyambaza, tukagira yenda ibyo yagezaho Abanyarwanda cyangwa yaganiriza Abanyarwanda mwakoze. Icyo nakongeraho rwose, nakongera gushimira cyane Professor Kambanda uyu mwanya yaduhaye. Bose ni umwanya turawumushimira, kandi yatwigishije byinshi, yagejeje byinshi ku Banyarwanda nk'uko asanzwe abikora. Kambanda, Professor Kambanda ntawe utamukunda, umuntu wari ukunda ukuri wese aramukunda. Rero Abanyarwanda, Abanyarwanda